Mene data mushiki wanje nimusobanurira abantu nimusobanurira abantu nyirumurima mukoramo nimusobanurire isi mubwire abantu oh haleluya mubwire abantu bakomeye nimubasobanurire nyirumurima dukoramo nimubasobanurire ko dukora imana yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko oh haleluya nimusobanurire abantu ko dukorera imana nyir'ijuru n'isi nimusobanurire abantu ko dukorera imana ivuga bigakomera itegeka rikaba nimusobanurire abantu mwihisha nimubabwire ko dukorera imana oh haleluya mworusi asobanurire nyirabukwe umurima yakozemo nimusobanurire abantu nyir'umurima dukorera nimusobanurire abantu aho mukora nimusobanurire abantu nyir'umurima nyir'umuhamagaro nyir'umurimo oh haleluya umushumba mukuru w'itorero waripfiriye bari guza amaraso nimubwire abantu ko ariwe dukorera nimubwire abantu ko ariwe waduhamagaye kandi umuririmbyi yaravuze ngo hemba neza ntiyambura oh haleluya imana yo mu ijuru ishimwe isi ikeneye kumenya nyir'umurima dukorera hari umugabo dukorera sha umugabo dukorera n'imana isumba byose n'imana ishobora byose n'imana ifite byose oh haleluya uyu mugabo Ezira yaramukoreye ageze ku mugezi haza amenya ko abanzi b'abisiraeli babategeye mu nzira ngo atinya kubwira kuro atinya kubwira umwami atinya kubwira umwami ngo amwoherereze umutwe w'ingabo kubera ko bajya guhaguruka yari yamubwiye nyir'umurimo nyir'itorero imana y'isiraeli aramubwira ngo kubera ko nari namubwiye ngo amaboko y'imana yacu ari kuba yubaha ngo nayo igitsuri cyayo kiri kuba yireka yari yasobanuriye umwami w'igihugu yarimo kuvamo yari yamusobanuriye imana yacu iyo ari yo nimusobanurire abantu nyir'umurima dukorera bakobwa bagabo bagore bashumba bakozi b'imana nimusobanurire isi mubwire abantu nyir'umurima dukorera oh haleluya rusi yarambwiye ngo yitwa bowazi ngewe nyir'umurima nkorera yitwa jehova nisi yitwa jehova jire yitwa eshadayi yitwa jehova sabaoti oh haleluya yitwa rufa na omega yitwa itangiriro n'iherezo niwe nyir'umurima nkorera mukurikiye ibihumuriza ibihumbi aho muri mu mpande zose z'isi nongeye kubifuriza ikaze no kubasabira umugisha uva ku mana muri kumwe na pasiteri Kayitare Jean Baptiste ndagira ngo tujye gukomeza isomo ryacu rivuga ku bushobozi bw'amasengesho uyu munsi ndigisha ku gice cya karindwi kivuga ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura amateka reka nsabe Eric adusomere ngoma ya mbere igice cya kane umurongo wa cyenda n'umurongo w'icumi reka dusome yabesi yarushaga bene se icyubahiro kandi nyina yamwise yabesi kuko yavuze ati namubyaranye agahinda yabesi atakambira imana ya isiraheli ati icyampa ukampa umugisha rwose ukagura imbago yanjye kandi ukuboko kwanjye kukabana nanjye ukuboko kwawe kukabana nanjye ukandinda ibyago ntibimbabaze nuko imana imuha ibyo yasabye reka irike kandi asengere abaduteze amatwi bose data mwiza twongeye kugushima no kuguhimbaza tugushimiye kugira neza kwawe mwamushimwe kandi uhabwe icyubahiro aya masaha rero tugiye kumva ijambo ryawe ni ryiza ni ry'umumaro kandi ryarambwiye ngo abantu b'iki gihe bakeneye ijambo ry'imana turakwinyiza cyane kugira ngo umwuka wera w'imana abane na pasiteri ndetse natwe twese dukurikiye pasiteri n'abazamwumva nyagura ku ngo imana unyemerere ijambo ryawe kandi turyizere kuko nibwo buzima urakoze urakarama tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen imana iguhe umugisha ihe umugisha namwe abankurikiye aho muri hose ndimo ndigisha ku nyigisho ivuga ku bushobozi bw'amasengesho ku ijambo ry'ibanze dutangira inyigisho navuze uburyo mu masengesho harimo imbaraga zirenze uko tubyumva n'uko tubivuga zirenze uko twabisobanura igice cya mbere ndavuga ku batarankurikiye ariko nacyo kiri kuri iyi cano navuze ku bushobozi bw'amasengesho mu guhindura ibihe uburyo amasengesho ashobora guhindura ibintu bikamera uko bitari bimeze bikifata uko bitari byifashe
igice cya kabiri nakise ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura imigambi y'abanzi. Navuze ukuntu amasengesho ahindura imigambi y'abanzi, kuko amasengesho ya Mordekayi na Esiteri n'Abayuda yahinduye imigambi ya Hamani. Igice cya gatatu nakise ubushobozi bw'amasengesho mu ntambara, uburyo abami b'Abisirayeli n'abacamanza babo barwanishaga Imana mu ntambara kuruta uko barwanishaga intwaro n'ingabo. Hanyuma igice cya kane nakise ubushobozi bw'amasengesho mu kurimbura imisozi, tuvuga uburyo amasengesho ashobora kurimbura imisozi ikavaho. Igice cya gatanu nakise ubushobozi bw'amasengesho mu gusobanura ibidasobanutse. Twavuze uburyo ubuzima burimo urujijo rwinshi ndetse n'ubuhanuzi, amahishurwa n'amayerekwa kenshi biza biri mu marenga gihanuzi. Hanyuma tuvuga rero ku bushobozi bw'amasengesho mu gusobanura ibidasobanutse. Igice cya gatandatu aricyo giheruka, twavuze ku bushobozi bw'amasengesho mu kwiganzura ibyatuganzaga. Twavuze cyane kuri Yosuwa uburyo Imana imaze kumuhamagara, umugambi wayo n'icyifuzo cyayo byari uko nta muntu umwe wamuhagarara imbere, nta n'umwe wamutsinda, nta n'umwe wamunesha. Ariko bageze kuri Ayi, abo kuri Ayi barabanesha. Hanyuma Yosuwa yikubita imbere y'Imana umunsi wose, we n'abatware b'Abisirayeli barasenga, barabona biganzura kuri Ayi. Uyu munsi rero ndavuga ku bushobozi bw'amasengesho mu guhindura amateka. Ubundi amateka ni ikintu gikomeye cyane, biterwa ubuzima umuntu anyuramo kenshi bugenda burema amateka. Kandi amateka yakubayeho ni nayo arema ibizakubaho no mu bihe biri imbere. Ayo mateka rero kenshi abantu bahura n'amateka baba bafite amateka atari meza. Ahantu wavukiye, aho wabaye, aho wakuriye hashobora kugira icyo harema ku mateka yawe. Ayo mateka rero ubundi kugira ngo uyavemo inshuro nyinshi biragorana. Hari igihe usanga amateka yarakurikiranye umuntu, agakurikirana umuryango, agakurikirana igihugu, agakurikirana umugabane, cyangwa agakurikirana agace kose. Imana idufashe cyane. Hanyuma kugira ngo amateka ahinduke rero, Bibiliya itwereka inzira irusha izindi zose kuba inzira iboneye kandi inzira nziza, n'amasengesho. Dusomye inkuru z'umugabo witwa Yabesi. Bibiliya itubwira ko Yabesi uyu nguyu ngo yari umuntu ukomeye mu rugo rw'iwabo. Imana yari yamuhaye umugisha, yayoboraga bene se bose, yari umunyamugisha muri bene se bose. Iyo utangiye usoma kuri 19 wagira ngo niko Yabesi yari asanzwe ameze. Ariko umurongo w'10 werekana ko Yabesi nyina yari yaramubyaranye agahinda, anamwita Yabesi. N'ubundi iri zina Yabesi mu rurimi rw'iwabo risobanura agahinda, ni nk'aho yamwise gahinda. Nuko Yabesi yari ameze. Yabesi yari afite ibibazo bikomeye, nta mugisha w'Imana yari afite, ntabwo imbago ze zari zagutse, yari mu mfunganwa mu buryo bwose, mu buryo bw'ubuzima, mu buryo bw'imibereho isanzwe, mu buryo bw'imibanire n'abandi. Nuko Yabesi yari ameze. Yari yaravukiye ahantu hagoye cyane, yari yaravukiye ahantu hafunganye, yari yaravukiye mu mubabaro nk'uko nyina yamwise. Hanyuma Yabesi asobanukirwa ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura amateka. Yasanze nta bundi buryo yakoresha. Nshuti unteze amatwi, hari igihe ubundi buryo bwose ushobora gukoresha budakunda keretse ushyizeho n'amasengesho. Hanyuma Yabesi ajya imbere y'Imana arasenga, abwira Imana ngo icyama ukanyagurira imbago ntumbabazi. Imana ishimo cyane. Bibiliya tubwira ngo nuko Imana iramwumva. Nshuti unteze amatwi, Imana yumva amasengesho. Iri jambo narivuzeho mu buryo buhagije igihe navugaga ku mwanzuro w'uburyo nyabwo bwo gusenga n'amoko ane y'amasengesho. Navuze ko Imana yumva. Imana irumva. Imana yumva Yabesi nk'uko nanjye ishobora kunyumva, nk'uko nawe ishobora kukumva. Imana yacu ni Imana yumva. Iyaremye amaso irareba, yaremye amaboko irakora, yaremye n'amatwi irumva. Imana irumva. Imana iramwumva, imuha ibyo yayisabye. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Yayisabye kumwagurira imbago, ayisaba kumuha umugisha, ayisaba ko ukuboko kwayo kubana nawe. Imana ishimwe.
Bibiliya itubwiye ko Imana yumvise Yabesi igahindura amateka ye ikamwagurira imbago ikamuha umugisha hanyuma Yabesi akaba umutware wa bene se akaba umunyamugisha mu buryo bukomeye cyane kubera ko Yabesi yasenze Imana Imana yumujishimo cyane amasengesho ashobora guhindura amateka y'umuntu amasengesho ashobora guhindura amateka y'ahantu amasengesho ashobora guhindura amateka ya buri kintu cyose Imana idufashe cyane hano mu gitabo cy'abacamanza ibice 11 tuhasanga undi mugabo nawe wari ufite amateka atari meza rwose nawe nta bundi buryo yakoresheje yasenze Imana reka dusome abacamanza ibice 11 turasoma umurongo w'icumi kugeza ku murongo wa 11 reka dusome turasoma umurongo wa 9 kugeza ku wa 10 Yefuta arababaza ati nimunsubize iwacu kurwana n'abamoni uwiteka akabangabiza nzaba umutware wanyu koko baramusubiza bati uwiteka abe umuhamya hagati yacu ntidushobora nitudasohoza ibyo uvuze reka subiremo neza baramusubiza bati uwiteka abe umuhamya wacu hagati yacu nawe nitudasohoza ibyo uvuze Mano ugurikiraho murongo wa 11 Yefuta ahera ko ajyana na baba kuru b'i Galeyadi nuko abantu bamugira umugaba wabo n'umutware imisipa niho Yefuta yavugiye ibyo yavuze byose imbere y'Uwiteka Imana idufashe cyane uyu Yefuta umurongo dushojeho uravuze ngo imisipa niho yavugiye ibyo yavuze byose imbere y'Uwiteka nshuti unaza amatwi nakundi na handi bavugira imbere y'Imana ni mu masengesho Yefuta yageze imisipa abona urugamba rumuri imbere kandi yarafite icyifuzo gikomeye cyane ajya imisipa asenga Imana reka turebe Yefuta mbega Yefuta uyu nguyu mbere y'uko bene wabo muhamagara kuza kubabera umugaba kugira ngo bajye kurwana n'abamoni Yefuta yari ameze ati reka dusome ibice 11 nyine twasomaga turasoma umurongo wa mbere kugeza ku murongo w'8 reka dusome Nuko Yefuta w'Umugileyadi yari umunyambaraga w'intwari kandi yari umwana wa Maraya kandi Gileyadi niwe bamubyaranye ariko umugore wa Gileyadi amubyarira abahungu abo bamaze gukura birukana Yefuta baramwerurira bati nta mugabane ufite mu bya data kuko uri umwana w'undi mugore Nuko Yefuta abunga bene se abungira mu gihugu cy'Itobu aturayo maze Yefuta ateranya abantu b'inguguzi bakajya batera abandi hahise iminsi abamori barwanya abisiraheli nuko abamori bakibarwanya abakuru b'i Galeyadi batuma kuri Yefuta ngo acikuke ave mu gihugu cy'Itobu baramubwira bati ngwino ube umugaba wacu tubone uko turwana n'abamori Yefuta abwira abakuru b'i Galeyadi ati mbese simwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data niki gituma muza kunshaka ubu kuko mubabaye murongo wa 8 nuko abakuru b'i Galeyadi basubiza Yefuta bati igitumye tuguhindukiriye ubu nuko kugira ngo tujyane tubone kurwana n'abamori nitumara gutsinda uzaba umutware wacu utwara abatuye i Galeyadi bose amen Imana idufashe cyane Bibiliya iravuze hano ngo Yefuta yari umugabo w'intwari w'umunyamaboko ariko yari umwana wa Maraya ise Galeyadi yari yamubyaranye n'indaya ni ukuvuga ngo mu mvugo za kera yari ikinyendaro hanyuma uyu mwana w'ikinyendaro uko byari bimeze kera ntabwo umwana nk'uyu nguyu mu Bisirayeli yabaga yemerewe kugira umurimo akora ukomeye umwana wa Maraya ntabwo yabaga yemerewe no kujya hera ni ukuvuga ngo yabaga asa n'umuntu uvumye hanyuma Yefuta uyu nguyu rero amaze kuvuka arererwa mu rugo rwa se Galeyadi ariko umugore wa Galeyadi niko Bibiliya itubwiye amubyarira abandi bahungu abo bahungu ba Galeyadi bamaze gukura birukana Yefuta baramubwira ngo va mu bya data ntabwo uri umwana wacu uri umwana wa Maraya uri kinyendaro nta mugabane ugomba kugera mu byacu
Bibiliya itubwira ko Efuta ntabwo yari afite uko ari buburane kubera ko itegeko nshinga ry'icyo gihe n'amategeko yari ariho yarabibemereraga kumwirukana kandi yamwamburaga uburenganzira bwose. Efuta aragenda ahungira aho bita Itobu. Ageze Itobu, Bibiliya itubwiye ko yaremye imitwe abantu b'inguguzi ngo bakajya batera abandi. Ni ukuvuga ngo yari afite igisirikare cye aho ngaho Itobu kimeze nk'inyeshyamba. Nuko igihe kiragera rero abamoni batera i Geliyadi. Noneho abatware b'i Geliyadi basanga ntibashobora kurwana iyo ntambara batari kumwe na Efuta, ko bari bamaze kumenya ko Efuta nubwo yaciwe nubwo bamwirukanye ariko ari umunyamaboko afite imbaraga. Bamutumaho rero ngo aze ababere umugaba. Hanyuma Efuta ntiyaripfana, arababwira ati simwe mwanyirukanye mu bya data, hanyuma mumpamagaye kubera ko mubona mufite ibibazo, kubera ko mubona musumbirijwe niyo mpamvu mumpamagaye. Baramubwira bati nibyo, impamvu tuguhindukiriye ni ukugira ngo udufashe kurwana abamoni. Kurwana abamoni nuza ukaba dutsindira uzaba umutware wacu, Imana idufashe cyane. Hanyuma Efuta rero amaze kumva uyu muhigo bamaze guhiga, amaze kumva ko muri urwo rugamba no muri iyo ntambara biri bumusubize agaciro yanyazwe n'amateka, yambuwe n'amateka, hanyuma Efuta arabyemera. Ariko Efuta yaraze ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura amateka. Ni ukuvuga ngo nawe aho yabaga ari naho ari Itobu ntabwo yaranezerewe Efuta. Yaravuga ati nubwo ndi hano ndi muri iki gihugu ariko mfite iwacu, mfite abavandimwe banjye, nari ngombye kuba mfite uburenganzira mu gihugu cy'iwacu, nari ngombye kuba mfite uburenganzira kwa data, ariko amateka yarabimbujije. Amateka yari yarabujije Efuta uburenganzira nawe yagombaga kugira. Ni ukuvuga ngo arirukanwa abura uburenganzira. Ariko Efuta amaze kumva yuko bamuhamagaye kujya kurwana, Bibiliya iratubwira ngo aragenda ajya ahantu hitwa Imisipa, apfukamira Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, agira ibyo avugira imbere yayo, arasenga asaba Imana kubana nawe. Ntabwo Bibiliya itubwira amagambo menshi yavuze, ariko nibwira ko yabwiraga Imana ati Mana, amateka yanjye ni mabi, nubana nanjye ngatsindira intambara amateka yanjye arahita ahinduka. Ubwo abavandimwe banjye banyirukanye ndaza ahubwo mbe ari jye w'umutware wabo. Imana idufashe cyane. Ibyo bintu Imana yabikora inshuti zanjye. Abantu bashobora kugusuzugura, abantu bashobora kugutesha agaciro, ariko amateka yamara guhinduka ibintu bigatungana bikagenda neza. Imana ishimwe cyane. Hanyuma Efuta arasenga ahiga n'umuhigo, Imana yumva amasengesho ya Efuta, aragenda atsinda urwo rugamba, araza aba umutware w'Abisirayeli, aba n'umucamanza wabo. Imana ishimwe cyane. Abacamanza n'abayobozi ba Isirayeli babanjirije abami. Abacamanza babaga bafite ubuyobozi bwose mu buryo bwa gipolitike no mu buryo bundi bwose, nibo babaga bayobora igihugu. Imana idufashe cyane. Hanyuma Imana yo mu ijuru yumva amasengesho ya Efuta, ihindura amateka ye. Efuta wari warirukanywe agarurwa n'insinzi ivuye iherekejwe n'amasengesho. Efuta wari waraciwe akabuzwa uburenganzira kwa se, aragaruka noneho aba ari we uba umutware iwabo. Imana idufashe cyane. Aba umutware mu rugo rwo kwa se. Ni ukuvuga ngo umwana w'imfura w'umugore w'isezerano niwe wagombaga kuba umutware. Ariko Efuta umwana wa maraya, nubwo amategeko atabimwemereraga, amasengesho arabimuhesha. Haleluya! Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Mwe nudata mushiki wanjye, amasengesho ashobora guhesha ibyo amategeko ataguhesheje. Amasengesho ashobora kuguha ibyo so na nyoko bataguhaye. Amasengesho ashobora kuguha ibyo imiryango itigeze iguha. Amasengesho, ndavuga ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura amateka. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Amasengesho ashobora kugukorera ibyo abadogiteri batabashije gukora. Amasengesho ashobora kugukorera ibyo amashuri atagukoreye. Amasengesho ashobora gukora ibyo so
nasobanyu banyokorome banyogusenge n'indi miryango batashobe kugukorera Imana idufashe cyane amasengesho ya Yefuta yamuhaye umwanya atarakwiriye ukurikije amateka yamuhaye ububasha mu muryango yari yabirukanywemo amugaruramo arongera mutuzamo nshuti uneza amatwi mwene data ukurikije ibihumuriza ibihumbi aho uri hose ndagira ngo nkubwire ko amasengesho ashobora guhindura ayo mateka ushobora kubura aho ngaho ubundabunda ushobora kubura aho ngaho ubuze amahoro n'umutekano amateka yawe yaraguhinduye umuntu udafite agaciro umuntu utazwi umuntu utemerwa Imana idufashe cyane nigeze mvuga ibintu bitatu bijya biba ku muntu Imana yashubije icya mbere araboneka araboneka bakamenya ko ahari bakamenya ko ari inshuti yanjye bakamenya kuhaba bivuga mubwira uwo mukobwa we Imana itarumva amasengesho yawe ntibazamenya kuhaba ntabwo bazamenya ko wamenya waba umugore mwiza ariko iyo Imana igushubije bamenya kuhaba iyo Imana itaragusubiza ntibamenya ko wize ntibamenya ko wize bajya gutanga akazi bakajya gushakisha ahandi ariko Imana yagushubije uraboneka icya kabiri kiba ku muntu Imana yashubije abantu baramuhindukirira Imana ishimwe cyane baramuhindukira bene wanyu bakabonekasha bakabona ugasanga barimo baravuga ngo burya ni mwene wacu ngo burya ni anko ngo burya ni anti ngo burya ni mubyara wanjye kare kose iyo amasengesho iyo Imana yumvise amasengesho abantu baraguhindukira bene wanyu bakaboneka Imana yo mujishimwe cyane ngo burya twariganye twari duturanye ndamuzi rwose ndase ni runaka na nyina ni nyina runaka kare kera se kutabivugaga hanyuma icya gatatu kiye kiba ku muntu Imana yashubije agira ijambo akavuga ngo nanjye hari icyo nongeraho nanjye hari icyo nongeraho iyo Imana itaragusubiza ushobora kuba warize uri mu muryango uzi n'ubwenge ujijutse ariko inama y'umuryango yaterana bagatumira so wanyu w'umukire utarize na primaire kubera ko ari umukire afite amakamyo akaba ari uza akagira ijambo akaba yafata ibyemezo mu muryango hanyuma yabataza inama bakayisubika ariko wowe iyo Imana itaragusubiza nubwo waba warize waraminuje waba uhari waba udahari imyanzuro irafatwa ndagira ngo umuntu Imana yashubije agira ijambo nigeze mbwira abantu umwana w'umukobwa umwe nari buvuge izina kuko ni ukuvuga ngo iwabo bari bakenye cyane barakena babaga mu nzu y'ibyatsi ibimvuga byarabaye ndamuzi neza n'amazina ye ndayazi na se ndamuzi noneho musaza we aza gutsinda ajya kwiga n'i Burayi ahabwa buruza yiga i Burayi araza abona umurimo ukomeye cyane muri leta abo umuntu ukomeye nawe musaza we n'izina rye ndarizi hanyuma yubakira iwabo inzu nziza irimo sima ikinze na metalike agurira mushiki we amakanzu ya tarambura yaragizwe icyo gihe akajya yambara inkweto za firime nibyo byari bigezweho umusatsi awutera kanta inda zishiramo nazamvunira abantu bongera kuzibona urumva yarazihanduye zirashira ko yaratuye mu nzu irimo sima itakirimo imikungugu hanyuma ahantu habaye ubukwe hose rero bakaba ari uwo mukobwa bakaba ariwe batumira kuko yabaga yambaye neza asa neza ari mushiki w'umuntu w'umuyobozi noneho ahabaye ubukwe bakamutumira akaba ari gukora serivisi ndibuka umunsi umwe yapfunduye fanta ahereza abantu noneho aravuga ngo agiye kuvuga ngo buri wese yiyaranje aravuga ngo buri wese yideranje n'abami ba kabiri turasoma igice cya kabiri umurongo wa 19 kugeza ku murongo wa 22 tureba ahandi hantu Imana yahinduye amateka yaho kubwo umugabo wasengaga Imana reka dusome bukeye abanyamudugudu baho babwira Elisa bati dore uyu mudugudu uburyo uri heza nk'uko ubireba databuja ariko amazi yaho ni mabi kandi muri iki gihugu imyaka irarumba aravuga ati nimunzanire imperezo nshya muyishyiremo umunyu nuko barayimuzanira arasohoka ajya ku isoko y'amazi ameshamo umunyu aravuga ati Uwiteka aravuze ngo uhumanure aya mazi ntabwo azongera kwicana cyangwa kurumbya murongo wa 22 nuko amazi arahumanuka na bugingo n'ubu nk'uko Elisa yavuze Imana idufashe cyane Bibiliya itubwiye uyu mudugudu waruriho amazi arura kandi yica mudugudu wakubye Yorodani
igihe Elisa yaramaze guherekeza Eliya, igihe Eliya azamurwa akajya mu ijuru, Eliya nawe akagaruka agakubita umwitero wa Eliya kuri Elisa, akagaruka agakubita umwitero wa Eliya kuri Yorodani gatandukana, yageze hakurya asanga umudugudu mwiza, umudugudu wubatse neza, ariko amazi yawo yararuraga. Nshuti uneza amatwi, hari imidugudu iba yubatse neza ariko hari amazi arura. Hari umuntu mushobora guhura agenda mu modoka nziza, aba mu nzu nziza, ahembwa amafaranga menshi, ariko ubuzima bwe burura. Hari abagore ubuzima bwabo burura kubera abagabo babo, hari n'abagabo ubuzima bwabo bwahindutse umururazi kubera abagore babo, hari abantu bafite ubuzima burura kubera abakoresha babo, hari n'abakoresha bafite ubuzima bubashaririye kubera abo bakoresha. Umuntu ashobora kugira imibereho irura kubera abaturanyi, kubera ubuzima arimo. Ni ukuvuga ngo ariko yakambara neza, abagenzi bakaba batamenya niba uwo muntu ubuzima bwe burura. Uyu mudugudu uwurebye ukuntu wari wubatse ahantu heza, ahantu h'icyitegererezo, hari ahantu haba heza nshuti zanjye, abantu bahubaka ukabona ni heza rwose. Uyu mudugudu nawo wari wubatse ahantu heza, wubatswe mu buryo bwari bugezweho, wari umudugudu w'icyitegererezo. Imana idufashe cyane. Ariko amazi yaho yararuraga, ni ukuvuga ngo imyaka yaho ikarumba kubera ko amazi yaruraga. Hanyuma haza kunyura umugabo wasengaga Imana yo mu ijuru, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka na Yakobo. Uyu mugabo yasengaga Imana Eliya yasengaga. Hanyuma ahageze, abantu bo muri uwo mudugudu bamuha icyifuzo, bamuha icyifuzo, bari bafite icyifuzo kimwe, icyifuzo bamuhaye byari ukugira ngo asengere ayo mazi arura ahumanuka. Nicyo kibazo gikomeye bari bafite. Nshuti uneza amatwi, nshuti unkurikiye, nawe ushobora kuba ikibazo kikugoye ari umururazi wihishe, abagucaho badapfa kubona, uzwi nawe wenyine cyangwa uzwi n'inshuti zawe za hafi. Birashobora kuba unabyihariye wenyine n'inshuti zawe zitabizi, ariko ushaririwe. Noneho Elisa aravuga ati nimunzanire umunyu n'imerezo nshyashya. Aragenda amena umunyu muri iyo soko, abwira ayo mazi ngo nahumanuke. Bibiliya yatubwiye ngo ayo mazi arahumanuka, araryoha na bugingo n'ubu. Amateka ya Yohana arahinduka, ntiyongera kumera nk'uko yari ameze, ntiyongera kwitwa ko haba amazi ari uwasharira, ahubwo haba amazi mazima, umudugudu umera neza. Ndavuga ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura amateka. Amasengesho ashobora guhindura amateka yawe, inshuti yanjye. Ibintu bikamera uko bitari bimeze, ibintu bikifata uko bitari byifashe. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Reka dusome igitabo cya Rusi, turasoma ibice bibiri, umurongo w'umunani kugeza ku murongo wa 12, turebe abandi bantu Imana yahinduriye amateka kubera isengesho. Reka dusome. Maze Bowazi abwira Rusi ati, urumva mukobwa wanjye, ntukajye ujya mu murima wundi kandi wundi. Yego. Ntukajye ujya mu murima wundi kandi ntuve hano, ahubwo ujye uba bugufi bw'abaja banjye. Umurongo w'icyenda. Uhange amaso ku murima basarure, ubakurikire. Ntiwumvise ko ntegetse abahungu ko batazakwakura? Kandi uko ugize inyota, ujye ujya ku bibindi unywe ku y'abahungu bavomye. Umurongo wa 10. Rusi yikubita hasi yubamye, aramubaza ati, ni iki gitumye nkugiriraho umugisha ko unyitayeho kandi ndi umunyamahanga? Bowazi aramusubiza ati, bansobanuriye neza ibyo wagiriye nyokobukwe byose, uhereye aho umugabo wawe yapfiriye, kandi yuko wasize na so na nyoko n'igihugu wavukiyemo ukaza mu bwoko utaruzi. Umurongo wa 12. Uwiteka akwiture ibyo wakoze, ugororerwe ingororano itagabanije n'Uwiteka Imana y'Abisirayeli wahungiye munsi y'amababa yayo. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Uyu Rusi ni umukazana wa Nawomi. Bibiliya itubwira ko hari umugabo witwa Elimeleki. Uyu Elimeleki yari atuye i Betelehemu. Hanyuma Betelehemu haza gutera inzara. Elimeleki n'umugore we Nawomi n'abahungu be babiri Maharoni na Kiliyoni barimuka basuhukira i Mowabu.
hanyuma bageze imo wabo nshuti uneza amatwi bahura n'akaga gakomeye. Elimeleki arapfa, amaze gupfa hanyuma Nawomi asigara ari umupfakazi. Ariko abahungu be babiri Maharoni na Kiliyoni bari bararongoye abakobwa ba Mowabu kazi, uwitwa Rusi n'uwitwa Orupa. Hanyuma igihe kigeze na Maharoni arapfa na Kiliyoni arapfa, mwumva akakaga kabwiriye abo bantu. Noneho hasigara abapfakazi batatu, abakazana babiri b'abapfakazi ndetse na nyirabukwe w'umupfakazi. Murumva abo bantu amajune n'akababaro n'agahinda bari barimo. Hanyuma igihe kiragera Nawomi aza kumenya ko ngo Imana yagenderera igihugu cy'iwabo ikabaha ibyo kurya. Tuti uneza amatwi, iri jambo ndarikunda. Wari uzi ko Imana ijya itanga ibiryo? Imana yaga n'Imana itanga ibiryo. Mu gihe uraye bahita ngo ni Jehova Tsidekenuwi. Jehova Tsidekenuwi bisobanura Imana ihaza, Imana ihaza abantu, Imana ihaza. Ushobora guhaza umunezero, ikaguhaza ibyishimo, ikaguhaza n'ibyo kurya. Ni Imana igabura. Imana yacu ni Imana itanga ibyo kurya nshuti zanjye. Oh haleluya, Imana yo mwijuru ishimwe cyane. Ni Imana itanga ibiryo, Imana iragabura. Hanyuma ngo Nawomi amenye ko Imana yagendera igihugu cy'iwabo ikabaha ibyo kurya, afata umwanzuro rero wo gusubirayo. Ahamagara abakazana be arababwira ati, no bakazana banjye, njyewe ngiye gusubira mu gihugu cy'iwacu. Hanyuma abakazana be baramubwira bati, ntibishoboka, tuzajyana nawe. Baramukurikira, baragenda. Bageze mu nzira arongera arabasoma, aravuga ati, bakazana banjye, nimusubire iwanyu, nimusubire iwanyu. Jyewe narapfakaye n'abagabo banyu barapfuye, nimusubire iwanyu. Imana idufashe cyane. Hanyuma uwitwa Orupa ngo asoma nyirabukwe aramusezerana aragenda, ariko uwitwa Rusi aramuhakanira, aramubwira ngo jyewe sinsho wimata gusubirayo, kuko aho uzajya niho nzajya, aho uzaba niho nzaba, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye, aho uzagwa niho nzagwa bahampambe. Imana idufashe cyane. Kuvuga ngo Imana yawe niyo izaba Imana yanjye ni ukubaka Imana usenga, Imana ya Isirayeli, Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana usenga nubwo ndi umunyamahanga, nanjye niyo nzasenga. Imana wiringira, nanjye niyo nziringira. Imana idufashe cyane. Nawomi agerageza kumubuza, aramubwira ati, mukazana wanjye, nzabigenza nte ko ntabona ko ntazabona undi muhungu wo kugushyingira? Niyo nabona umugabo nkaransamye inda iri joro, yazavuka warashaje, yazakura warashaje. Imana yampaye ibisharira, nahindutse umururazi, ndababaye, mfite ubuzima burura, urankurikira kubera iki? Rusi aramuhakanira, barajyana. Bageze mu gihugu cy'iwabo i Betelehemu bavuye i Mowabu, nubwo Imana yari yarahaye ibyo kurya Betelehemu, ariko ntabwo Nawomi na Rusi bari barahinze, imirima yabo ntabwo bari barayihinze. Urumva nubwo basanze abandi bejeje bakagerayo ari mu gihe cy'isarura ry'ingano, ariko ntabwo Nawomi na Rusi bari barahinze. Hanyuma Nawomi kuko yari umukecuru rero, Rusi akiri muto afata umwanzuro wo kujya ajya guca inshuro. Guca inshuro ni ukujya guhingira abantu kugira ngo baguhe ibyo kurya. Hanyuma Rusi ajya guhumba mu murima wo kwa Bowazi. Ahaho nta nubwo byari guhinga, ahubwo byari guhumba. Mu mategeko y'Abisirayeli bemeraga ko abakene baza guhumba. Guhumba ni ugutoragura imyaka yatakaye aho basaruye. Twa tundi twajya dutakara duke duke nibyo bita guhumba. Imana idufashe cyane. Hanyuma ajya guhumba rero mu murima wo kwa Bowazi. Hanyuma Bowazi uyu nguyu amubonye aramukunda, aramubwira ngo ntuzajye mu murima wundi, ntuzajye guhumba mu yindi mirima. Kandi abuza abahungu bamukoreraga ati, uyu mukobwa ntimuzamucokoze, ntimuzamukoreho. Nasonza ajye nko ku mazi mwavomye, kandi nagira inyota ajye nagira inyota ajye nko ku mazi mwavomye, kandi nasonza ajye koza intore y'umutsima muri vino isharira yanjye. Imana idufashe cyane. Hanyuma
Dusi aravuga ati nkanje ndinde databuja ko ndo munyamahanga kazi ndinde kugira umugisha kuri wowe na kakageni Boaz aramubwira ngo bansobanuriye oh haleluya imana imurishimwe cyane aramubwira ngo bansobanuriye ibyo wagire nyoko bukwe barabisobanuriye nshuti uneza amatwi rega amakuru yawe arazwi amakuru yawe ijururira rirayazi Imana ishimwe Imana yo mujuru w'icyubahiro amakuru yawe ijurira yazi amakuru yawe nubwo haba n'abantu bayazi ijurira yazi kandi ijuri riyamenye riyamenyesha abagomba kugufata kugufatira ibyemezo Imana ishimwe cyane amakuru yawe amakuru yanjye ijurira yazi amasengesho wasenze ijurira yazi Oh haleluya imisozi wamanutse niyo wazamutse ijuru irayizi kwitanga kwawe ubuntu bwawe gukiranuka kwawe kwihangana kwawe ijuru ryarabibonye Boaza ngo baransobanuriye basobanuriye amakuru yawe Oh haleluya abamarayika basobanuye ibyawe nshuti yanjye ibyo birasobanutse imbere y'intebe y'Imana aramubwira ngo Imana wahundiye munsi y'amababa yayo ikwitura ibyo wakoze nukambwe ku murongo wa 12 dusome murongo wa 12 Eric murongo wa 12 uravuga ngo uwiteka akwiture ibyo wakoze ugororerwe ingororano itagabanije n'uwiteka imana y'abisiraheli wahungiye munsi y'amababa yayo ngo uwiteka akwiture ibyo wakoze ugororerwe ingororano itagabanije haleluya Tuti uneza matwi nuka wewe arimo avugana n'ubugingo bwanjye wowe muntu wakoreye imana wakoze imirimo y'imana byaba mwibanga cyangwa kumugaragaro igihe cyageze ngo uwiteka akwiture ibyo wakoze kandi ugororerwe ingororano itagabanije ngo uwiteka imana Isirayeli wahungiye munsi y'amababa yayo Tuti unkurikiye aho uri hose ndagira ngo umenyeshe ko nta kundi bahungira munsi y'amababa y'imana keretse mu masengesho uyu munsi wari wasezeranije Nawomi ko aho azajya yaramubwiye mbibutse ko yamubwiye ngo aho uzajya niho nzajya aho uzaba niho nzaba aho uzagwa niho nzagwa bahampambe ngo imana yawe niyizaba imana yanjye oh haleluya imana yo mujisha imwe cyane imana ya Nawomi imana ya Bowazi imana ya Isirayeli yari yahindutse imana ya Rusi nubwo yari umunyamahanga kazi Imana ihinduka imana ye imana ishimwe cyane nshuti uneza amatwi ndagira ngo niba imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo uwamanya nanjye ko ari imana yabaye imana yawe oh haleluya igiye kukwitura ibyo wayikoreye iguha umugisha utagabanije imana ishimwe cyane hanyuma aramubwira ngo iyo mana wundi munsi y'amababa yayo ikwiture umugisha utagabanije imana idufashe cyane reka dusome umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 22 reka dusome aramubwira ati nkugireho umugisha databuja kuko umaze umubabaro ukabwira umuja wawe neza nubwo ndahwanye n'umwe mu baja bawe igihe cyo kurya gisohoye genda gakeya ongera utangire ugende gake reka ntangire aramubwira ati nkugireho umugisha databuja kuko umaze umubabare Rusi abwira Bowazi ati nkugiriyeho umugisha databuja kuko ubwiye umuja wawe amagambo amaze umubabaro nshuti uneza amatwi nimubwire abo muyobora mubwire abo mufiteho ububasha amagambo amara umubabaro imana ishimwe cyane imana igiye kugusubiza iyo ibanza ikaguha amagambo akumara umubabaro ikaguha ubuhanuzi bukumara umubabaro ikaguha inzozi zikumara umubabaro Oh haleluya ikaguha ijambo nirimo kumva rikumara umubabaro komeza nubwo ntawanye n'umwe mu baja bawe ati nubwo ntawanye n'umwe mu baja bawe impamvu yari agifite complex ya inferiorite kuko yumvaga ari umunyamahanga kazi yumvaga ari umubabaro kazi akumva nta adahwanye n'umwe mu baja ba Bowazi kandi ibyo yavugaga byari byo imana idufashe cyane igihe cyo kurya gisohoye Bowazi aramubwira ati ngwino urya umutsima ukoze intore yawe muri vino isharira yicarana n'abasaruzi bamuha impeke zikaranze arazirya arahaga arasigaza imana duvane cyane
Igihe cyo kurya kigeze Boza yamubwiye ngo ngwino wicare n'abasaruzi. Oh haleluya, Imana imurishime cyane. Umuririmbyi yavuze ngo igihe cy'isarura nigishira ngo abakozi bose bazataha. Oh haleluya, Imana imurishime cyane. Ngo nange nzumva ijwi ryanjye, nange nzumva izina ryanjye. Imana ihabwe icyubahiro. Boza yamubwiye ngo ngwino wicare n'abasaruzi. Hari igihe kizagera bagahamagara ngo ngwino nawe wicare n'abasaruzi. Umuntu wakoreye Imana wasenze Imana, hari igihe uzicara n'abasaruzi. Nubwo abasaruzi bashobora kuba batazi kuri umwe muri bo, nk'uko nabivuze, hari abantu bakorera Imana mu ibanga, hari abantu bafashe umurimo w'Imana bakoresheje ubutunzi bwabo. Akabwo umuntu, hari abantu bajya bamfasha bakamuha amafaranga akayanyereza ntananyibwire. Najya kubona abantu umuntu anyweje amafaranga kuri mobayiro mane ntananyibwire, namubaza nturinde, hanyuma umwagenti akambwira ati ni umuntu umwe nakohereza nta nubwo muzi. Hari abantu bajya bakora akanakwibwira yego nabyo ntacyo bitwaye, ariko hari n'abakora ku buryo butamenyekana. Ndibuka ku cyumweru twari ku rusengero, hari ubwitange bw'intebe kubera ibi bihe bya kovide. Mu nsengero bagiye bashyiramo izindi ntebe. Umuyobozi yaravuze ngo hari abantu bitanze intebe, ngo ariko hari n'abazitanze mu ibanga. Hari abantu bajya bakora ku mugaragaro ntacyo bitwaye, n'abakora mu ibanga. Uyu rusi nawe nubwo atari umwe mu basaruzi, ariko yahawe uburenganzira bwo kwicara n'abasaruzi. Nshuti uneza amatwi, igihe cyo kwicara n'abasaruzi kizagera. Nubwo utazwi mu babwiriza butumwa w'ibirangirire ku isi, nubwo utazi mu bantu bakora Imana mu buryo bukomeye, nubwo utazwi mu bantu banditse ibitabo byafashije abantu, ariko uri mu bantu batumye ibyo bitabo byandikwa. Ushobora kuba uri mu bantu batuma iyi cano irimo gukora. Ushobora kuba uri mu bantu batuma abakozi b'Imana bambara, barya, bakamererwa neza. Ushobora kuba umwe muri abo bantu. Igihe rero cyo kwicaza abasaruzi, nawe uzicarana nabo. Nuko Bowazi aramubwira ngo urye umutsima. Ngo nuko ararya, arahaga, ajya ku miti zikaranze, arabisigaza. Komeza. Reka dukomeze. Ahagurutse guhumba, Bowazi ategeka abahungu be ati ahumbe no hagati y'imiba, ntimumucyahe. Mani shimu. Rusi ngo ahagurutse guhumba, bamaze kurya, amaze no kwijuta, Bowazi abwira abahungu be ati muramenye. Muramenye ntimumukome. Uyu mu Mowabukazi ntimumubuze. Mureke ahumbe no hagati y'imiba. Afite uburenganzira bwo guhumba hose. Ahumbe no hagati y'imiba. Kandi mumusorere zimwe mu miganda, muzisige azihumbe, ntimumuhane. Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo mumusorere zimwe ntimumuhane, mureke nazo azihumbe. Komeza. Nuko ahumba muri uwo murima ageze nimugoroba, ahura izo yahumbye ziba inshuro imwe n'umucagate bya sayiri. Arazikorera ajya mu mudugudu. Nyirabukwe abona izo yahumbye kandi akura mu gikondorero. Yego. Kandi akura mu gikondorero ibyo yashigaje arabimuha. Nyirabukwe aramubaza ati buretse nyirako atamubaza. Arahumba, ararya, arasigaza, atwara no mu gikondorero, ni ukuvuga mu isorori ye cyangwa mu ruhago rwe, atwara n'ibyo yashigaje, agera mu mudugudu yikoreye, adashonje, atananiwe, kandi yikoreye, ahana nyirabukwe ibyasigaye. Nyirabukwe amubaza ikibazo rero, ibibazo byaramfashije cyane. N'ubusobanuro yamuhaye. Soma Eric. Murongo wa 19. Nyirabukwe aramubaza ati wahumbye mu kwande uyu munsi? Aramubaza ngo wahumbye mu kwande. Uko niko isi yibaza, nshuti zanjye. Isi irabyibaza, irimo iribaza ngo wahumbye mu kwande. Imana ishimwe cyane ko tubona wambaye neza. Wahumbye mu kwande, ukora hehe? Oh haleluya, Imana yo mujishimwe cyane. Imana yo mujishimwe cyane. Icyubahiro. Ndibuka muri coronavirus itangira, insengero zimaze gufungwa. Ndibuka hano i Kabarondo leta yatangiye guha abantu imfashanyo, hanyuma pasiteri uyobora impuzamatorero ajya mu nama ku murenge. Noneho mu gihe yari ariyo, bari barimo batoranya abantu bari buhe imfashanyo.
noneho birangije pasteur arabwira tariko n'akazi ka pasteur kahagaze muri bihe ntago ba pasteur barimo gukora kuko insengero zirafunzwe baramubwira ngo yango ahubwo mwebwe mukwiye no gutanga inkunga ku bandi noneho pasteur ngo aganirira umuntu ngo arumva ati ngo pasteur kayitere ni impumyi ntareba ni umupasteur umuvolontaire ntayembwa baramubwira ngo reka ngo ureba n'umukire Nguye n'umukire yambara neza asa neza afite imodoka agenda mu modoka ye nuko abantu abarimo bazi kutuwa baribaza ngo wahumbye mu kwandi bakubona wambaye neza uvuye ku murimo w'Imana bakavuga ngo ariko uriya mama yahumbye mu kwandi ngo barahembwa sha ngo uriya barahembwa bagira imishahara bazi ko abadiyakoni bahembwa eri burya bazi ko abarimbyi ngo bahembwa uko ni ku isirizi baravuga ngo wahumbye mu kwandi kubera ko iyo umuntu amaze gukizwa yihesha agaciro bibiliya ngo mwihesha agaciro ku kintu icyo ari cyo cyose ngo n'abatambyi beguriwe ubwiru bw'imana mwihesha agaciro ku kintu icyo ari cyo cyose imana igiye agaciro imbabazi z'imana zikaduhisha isi nipfe kuduhinguranya kuducijamo ijisho niko marayika yabwiye mariya igihe marayika yari amaze kubwira mariya ngo ugiye gusana inda mariya yaramubwiye ati bizagenda bite ko ntararyamana n'umugabo marayika yambwiye ngo imbabazi z'imana zizagukingiriza imbabazi z'imana zijya zikingiriza abantu bakabemerwa aho twahumbye inshuti zanjye bakabaza ngo wahumbye mu kwandi mubaho mute mwebwe uko niko isi ibyibaza aho tunyura baribaza bazi ko duhembwa imishahara myinshi bazi ko turi abantu bakomeye kandi n'ibyo nibyo imana dukorera irahemba haleluya imana yo mu ijisho imwe cyane nibwa umunsi umwe twakoranaga ivugabutumwa kera yitwaga mwumva neza n'inshuti yanjye hanyuma umunsi umwe umugore w'umukire aza guhura nawe aramaze atari ko sha ko mwirirwa mugenda buri munsi aho mukora barahemba bahamba mwumva neza arahagarara uwo mugore w'umukire yari n'umwarimu kazi aramubwira ati niba umwarimu kazi undi ati yego ati none se aho ukora baraguhemba undi ati ati barampemba nyine aramubwira ati niba waguhemba ari abapagani imana yo mu ijuru ikiranuka ifite ubutunzi bwose ntizananirwa guhemba abakozi bayo imana ishimwe cyane imana yo mu ijuru iradutungisha inshuti zanjye imana yo mu ijuru ijya itubeshaho mu buryo bukomeye mu buryo abantu badashobora gusobanukirwa ni uko isi yibaza rero ngo wahumbye mu kwandi ni ukuvuga ngo imana igiye gusubiza amasengesho yawe no guhindura amateka yawe abantu batangira kwibaza ngo ariko runaka baho gute abahate ugitangira bakwitaga umusazi bakavuga ko utaye agaciro bakavuga ko ibintu urimo uri imburamukuru ariko uko ukomeza gukorera imana imana yo mu ijuru yumva gusenga no kwinginga k'ubwoko bwayo iyo utangiye gusubiza amasengesho no guhindura amateka abantu batangira kwibaza ngo ari kuriya we ahumba mu kwandi ngo bariya bahembwa sha ngo wahumbye mu kwandi komeza wakoze he ngo wakoze he ndibuka umunsi dusengerwa ku bupasitoro nasengewe muri 92 ndibuka njyewe n'undi mupasiteri twari twasengewe bari batumiye umushumba wa rejiyo yari yatumiye umushumba paruwasi yari yatumiye baburugumesitiri atumira abadiregiteri b'ibigo atumira abaganga atumira abantu benshi cyane hari umunsi mukuru ukomeye cyane ku rusengero i Kabarondo ndibuka igiterane uwo munsi mukuru wabereye hanze n'imiryango n'abantu benshi cyane bari bahari hanyuma twari twambaye neza rero tumaze kurahira no gusengerwa hanyuma baza kudufelisita ndibuka umudiregiteri umwe yari amabeye arambaza ngo ni kwe ngo musohotse he ngo murangije kwiga hehe ndamubwira ngo nsohotse irama turangije irama mu ishuri ry'abana b'abahanuzi arambwira ngo felisitasiyo ntiyamenye n'ibyo mvuze sha ntiyamenye n'ibyo mvuze kandi icyo gihe nari ntariga n'ibyo bita etedi nta kintu kimwe twari twarize ariko kubera ko twize ishuri ry'umwuka ndamwe ngo dusohotse iramba babonaga dusohotse ahantu hakomeye amina nuko isi rero ni uko isi yibaza iravuga ngo ariko ngo bari abantu bazi ubwenge sha ngo uriya muntu w'umunyabwenge ndimo kuvuga ibyo kubera ko yesu ndimo gusobanura iby'amateka ndibuka ubushize nari ndi hano ku rusengero nari ndi ku rusengero ndimo nigisha ibyo kubera ko yesu mvuze kuri ziriya ntambara abisirayeli barwanye intambara y'iminsi itandatu iyo mu kipuru n'ibindi byinshi maze kubivuga bamwe mu baporofeseri ngo babaza mushiki wanjye ngo ariko ngo musaza wawe ni umuhanga sha ngo ni umunyabwenge ngo ni ikimene ngo yaramenetse imana idufashe cyane kandi
Nuwa gata tu sekunde sina urangishi. Jara nani kubera maso. Imana idufashe cyane. Nuko abantu bibaza ngo biriya bintu avuga bivana he abikura n'ubundi abantu barambaza ngo ariko pasiteri Kayitare kutareba bibiri bibwirwa n'iki Imana idufashe cyane ngo wahumbye mu kwandi wakoze he komeza hahiriwe uwakwitayeho aramubwira ngo wahiriwe uwakwitayeho asobanurira nyirabukwe nyirumurima yakoreyemo aramubwira ati nyirumurima nakozemo uyu munsi yitwa Bowazi mere data mushiki wanje nimusobanurire abantu nyirumurima mukoramo nimusobanurire isi mubwira abantu oh haleluya mubwira wese n'abakome nimubasobanurire nyirumurima dukoramo nimubasobanurire ko dukora Imana yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko Oh haleluya nimusobanurire abantu ko dukorera Imana nyirijuru n'isi nimusobanurire abantu ko dukorera Imana ivuga bigakomera itegeka bikaba nimusobanurire abantu mwibisha nimubabwire ko dukorera Imana Oh haleluya ngo rusi asobanurire nyirabukwe umurima yakozemo nimusobanurire abantu nyirumurima dukorera nimusobanurire abantu aho mukora nimusobanurire abantu nyirumurima nyiriy'umuhamagaro nyiriy'umurimo oh haleluya umushumba mukuru w'itorero waripfiriye wari guza amaraso nimubwire abantu ko ariwe dukorera nimubwire abantu ko ariwe waduhamagaye kandi umuririmbyi yaravuze ngo hemba neza ntiyambura oh haleluya Imana yo mu ijuru ishimwe isi ikeneye kumenya nyirumurima dukorera hari umugabo dukorera sha umugabo dukorera ni Imana isumba byose ni Imana ishobora byose ni Imana ifite byose oh haleluya uyu mugabo Ezira yaramukoreye ageze ku mugezi ahava amenya ko abanzi b'Abisirayeli babategeye mu nzira ngo atinya kubwira Kuro atinya kubwira umwami ngo amwohereze umutwe w'ingabo kubera ko bajya guhaguruka yari yamubwiye nyirumurimo nyiritorero Imana iseri aramwe kubera ko nari namubwiye ngo amaboko y'Imana yacu ari kubayubaha ngo naye igitsuri cyayo kiri kubayireka yari yasobanuriye umwami w'igihugu yarimo kuvamo yari yamusobanuriye Imana yacu yariyo nimusobanurire abantu nyirumurimo dukorera bakobwa bagabo bagore bashumba bakozi b'Imana nimusobanurire isi mubwire abantu nyirumurimo dukorera Oh haleluya Rusi yarambwiye ngo yitwa Bowazi njyewe nyirumurima nkorera yitwa Jehova Nisi yitwa Jehova Jire yitwa Eshadayi yitwa Jehova Sabaoti Oh haleluya yitwa Alfa na Omega yitwa Itangiriro n'Iherezo niwe nyirumurima nkorera niwe wangaburiye abana nta wundi mushahara ngira hano mu isi muri iki gihe cya Covid niwe unyambika niwe umbeshaho ni nyirumurima nkorera ndamuzi neza ndamusobanukiwe Nawome abwira umukazana we ati uwo mugabo ahiriwe ku Uwiteka utarorereye kugirira neza abakiriho n'abanyakwigendera Nawome arongera aramubwira ati uwo mugabo ni mwene wacu wa bugufi umwe mu bacunguzi bacu amina urumve rike yego nyirumurima dukorera yego amina ni mwene wacu wa bugufi yego ni mwene wacu kuko yambaye umubiri w'umuntu azamuka mu ijuru yambaye umubiri w'ubwiza umuririmbyi yavuze ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira ngo ni umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo oh haleluya ni mwene wacu wa bugufi yambaye akamero k'umugaragu w'imbata mwene wacu wa bugufi yabonye ko gusa n'Imana atari ikintu cyo kugundirwa yambara akamero k'umugaragu w'imbata araganduka ntiyanga no gupfa mwene wacu wa bugufi oh haleluya
dukorera niwe mugabo dukorera azi intege nke zacu aratuzi neza yo haleluya yarashonje azi uko basonza imana ishimwe yararenganijwe azi uko barengana yarasuzugwa azi uko basuzugurwa yaratuzwa azi uko batukwa niwe murima dukorera ni mwene wacu wa bugufi imana yo mu ijuru ishimwe imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro Rusi umuwawe kazi aramubwira ati ni koko yambwiye ati ujye ugumana n'abahungu banjye ugezaho bazarangiriza umusaruro wanjye wose Nawomi abwira Rusi umukazana we ati mukobwa wanjye ni byiza kujyana n'abarira be kugusanga mu murima wundi Amina umurongo wa 23 nuko akajya guma bugufi bw'abaja ba Bowazi akajya ahumba agezaho barangirije gusarura sayiri n'ingano kandi abana na nyirabukwe Amen nuko Rusi aramubwira ati ni byiza mukobwa wanjye nibaza gusangiye mu murima wundi Oh haleluya mushiki wanjye mwene data nibaza gusangiye mu kabari nibaza gusangiye mu murima wundi gumana n'abasaruzi gumana n'abahungu be gumana n'abasaruzi ukomeze usarurane nabo kugeza aho isarura rizarangirira nimaramaramaje nafashe umwanzuro nzagumana n'abasaruzi nzakomeza gusarura kugeza igihe isarura rizarangirira imana ishimwe oh haleluya mwene data mushiki wanjye uneze amatwi gumana n'abasaruzi gumana umurimo uko byaba bimeze kose uko intambara zaba zisa kose uko ibibazo byaba bingana uko kandi yashega uko ariko kose gumana n'abahungu be komeza gusarura komeza mu murima ugumane n'abasaruzi kugeza isarura rizarangirira kugeza igihe isarura rizarangirira genda komeje kugeza isarura rizarangirira bene kora baravuze muri Zaburi 46 ngo imana niyo buhungiro bwacu ngo ni imbaraga zacu ngo ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba ngo niyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka naho imisozi yakurwa hayo igatabwa imuhengeri ngo naho amazi yaho yahorera ndetse akihinduriza ngo naho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo oh haleluya gumana n'abasaruzi umva ubutumwa bufitiye nshuti yanjye gumana n'abasaruzi komeza ukorera imana byaba ku mugaragaro cyangwa mu ibanga abantu bakuvuga abantu baguhemukira abantu bakubabaza ntibizakubuze kuguma mu basaruzi ntibizakubuze gukomeza umurimo wo gusarura kugeza aho isarura rizarangirira imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro imana ishimwe cyane reka dusoreze ku gice cya gatatu ndavuga ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura amateka reka dusoreze ku gice cya gatatu turasoma umurongo wa 18 amubwira ati mukobwa wanjye iyicarire ugeze aho uri bumenyere amaherezo yabyo kuko uwo mugabo atari buruhukwe atararangiza ibyo imana ishimwe cyane mwene data mushiki wanjye unteze amatwi wowe wasenze imana uyisaba guhindura amateka uyisaba kwiguhindurira amateka nawe babwira Rusi ubu ni umwuka wari urimo uvugana nawe aravuga ngo iyicarire mukobwa wanjye yicaye muhungu wanjye yicaye mushumba yicaye muvugabutumwa yicaye munyamasengesho ugeze aho wibumenyera amaherezo yabyo ibyo bintu hari amaherezo yabyo oh haleluya abanyarwanda baravuze ngo ibijya gushya birashyuha imana ishimwe cyane iyo byatangiye kugaragara gutyo kaba kagiye kuba imana yaguhana ibigiye gusoza ibyo yakubwiye niyicarire niwe warasenze imana ikavugana nawe niwe warayisabye guhindura amateka ukabona birimo biza iyicarire ugeze aho urumenyera amaherezo yabyo arambwira ngo uwo mugabo ndamuzi ntabwo ari buruhuke atarakora ibyo imana wasenze imana wakoreye ntabwo iri buruhuke itaragushyira mu mahoro oh haleluya ntabwo iri buruhuke itarahindura amateka yawe arambwira ngo yicarire mukobwa wanjye ugeze aho uri bumenyere amaherezo yabyo
Imana yo mwijushimwe cyane nshuti uneza amatwi nimvuga ngo mukobwa wanjye niba uri umugabo wumve ko nari Imana ikuvuze niba uri umugore mukozi w'Imana mwana wanjye iyicarire utuze iyicarire usubize umutima mu gitereko ugeze aho uri bumenyere amaherezo yabyo uwo mugabo ndamuzi oh haleluya ndamuzi yatandukanije inyanja itukura ayambutse Abisirayeli uwo mugabo ndamuzi yashenye Yeriko amaze gutandukanya Yorodani uwo mugabo ndamuzi yabanye na Mose mu Egiputa ni wa wundi uvuga bikaba ni wa mugabo utegeka bigakomera oh haleluya iyicarire utegereze aho uri bumenyere amaherezo y'ibyo yakubwiye iyicarire utegereze aho uri bumenyere amaherezo y'izo nzozi iyicarire utegereze aho uri bumenyere iby'umwuka wawe navuganye nawe oh haleluya kuko uwo mugabo ndamuzi ndamuzi yavuze biraba iyo ategetse birakomera yaciwe nta muntu ukinga yatanze amahoro nta muntu utera amahane yicarire utegereze hari ubumenyere amaherezo yabyo kuko ntabwo ari buruhuke atararangiza ibyo Imana yo mwijushimwe cyane ndavuga Imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo Bibiliya iyo ukomeje gusoma iki gitabo cya Rusi ubona ukuntu Rusi uyu nguyu yabaye yageze akaba umugore wa Bowazi hanyuma Bowazi nusoma muri Matayo igice cya mbere uzasanga mu bisekuruza bya Yesu na Rusi arimo nubwo ari umuwabo kazisha yabaye umwe mu basekuruza ba Yesu ni umuntu udapfa gukorwaho ni umuntu uri mu babyaye umwami wacu uri mu buryo bw'umubiri aho Kristo akomoka mu buryo bw'umubiri Imana idufashe cyane muri ba nyirakuruza na Rusi arimo oh haleluya nshuti uneza amatwi ntabwo uwo muntu ari umuntu wo kuvogerwa ntabwo uwo muntu ari umuntu woroheje nubwo yavuye mu bamowabu akaba yari umowabukazi ariko Imana ya Nawomi yahungiye munsi y'amababa yayo yamwituye ibyo yayikoreye Imana ihindura amateka ya Rusi Rusi wajyaga akora abagaragu n'abaja agakora neza uko agahirwa nuko barinze kubacyaha noneho yarahagararaga akifata mayunguyungu akabwira abagaragu ati uyu munsi murakora mugeze hariya uyu munsi murakora mugeze aha murakora mutya babagaragu shahu babandi babaja ahinduka nyirabuja abari buba nyirabuja Imana igihindura amateka abantu bagahindura amagambo ndavuga ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura amateka mwene data mushiki wanjye ukurikiye ibihumuriza ibihumbi aho uri hose ndagira ngo ngwere ko amateka yawe birashoboka guhinduka tugiye gusenga Imana tugiye gusenga umunsi umwe nari ndi mu ndege nicanye na madamu twuri indege turagenda indege igihaguruka arambwa ati ndimo ndareba i Kigali ndimo ndahareba ati ndimo ndareba umujyi ndimo ndawureba indege irakomeza iraguruka arambwa ati noneho ndimo ndabona utuntu tumeze nk'imigezi iraguruka ati ndimo ndabona ibintu bimeze nk'amashyamba ageze arambwa ati noneho nta kintu na kimwe ndeba aricara aravuga ngo Yesu umwami ndamubwira ndi burya sha iyo uza kumbenga ari kuzapfa utageze mu ndege kubera ko abambeze nta n'uragera i Kanombe urumva nagira ndambagiza abakobwa bakambenga kubera ko ntareba ariko Imana ihindura amateka sha umaze kugenda mu ndege inshuro zirenze imwe agenze mu ndege kayitare wa munyaneza wavukiye rugaze utabona bajyaga manuka ku gasozi nikubita hasi kubera kutareba nagenze mu ndege nanjye niwe warayigenzemo nanjye nayigenzemo ko yaba ingana kose ako nagenze mu ndege inshuro itari imwe ndavuga ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura amateka Imana ishobora guhindura amateka yawe tugiye gusenga nshuti yanjye uko amateka yawe ameze kose reka dusenge aho ukomoka ibikwirukaho n'ibikugendaho tugiye gusenga kugira ngo Imana ihindure amateka yawe mwami Imana data twese wo mu ijuru Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ndagushimiye ko wahinduye amateka ya Yabesi ugahindura amateka ya Yefuta ugahindura amateka ya Ramatirehi ugahindura amateka y'umudugudu wo hakurya ya Yorodani wowe wahinduye amateka ya Rusi na Nawomi uracyabishoboye ijambo ryawe rirambwira ngo ntuhinduka ntugira n'igicucu cyo guhinduka kandi ijambo rya Mwayiburayo rikongera rikambwira ngo Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi ni kari kandi kazahora iminsi yose uracyavuga bikaba uracyategeka bigakomera uracyabishoboye guhindura amateka mu izina rya Yesu Kristo wabambwe ndasenze mwami ngo uyu mwene data n'umushiki wanjye wese unkurikiye uhindure amateka ye
kubwira ijambo umwami urikomeresha iminyeso n'ibitangaza amateka nahinduke umaze imyaka myinshi bitewe n'ibisekuruze bya kera bitewe n'ahakomoka naho yabaye kuvuga amateka mwami ndagira ngo uwo amahanga yacuriraga ingoni uhindura amateka ye mu izina rya Yesu w'i Nazareti hindura amateka ya buri umwe wese wari ukurikiye iri jambo imbaraga n'imbabazi zawe zihindura amateka ye abazaduka kurikira bose ibihe byose uzajya yumvira ijambo amateka ye adahita ahinduka gukanya imibereho itangire guhinduka abatashingirwa imiryango itashingiraga ishingire abatigaga bige abataraminuzaga baminuze abatagiraga uburyo babona uburyo mu izina rya Yesu w'i Nazareti urakoze mana uhabwe icyubahiro mbisabye nize kunyumva mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen imana ibaho umugisha kurikiye ibihumuriza ibihumbi mwari kumwe n'inshuti yanyu Pasiteri Kayitare Jean Baptiste ndabasaba kuzakomeza gukurikira ibindi bice by'izi nyigisho zivuga ku bushobozi bw'amasengesho ndetse n'ubuhamya butandukanye bunyura kuri channel yacu ibihumuriza ibihumbi ufite icyifuzo cyangwa ikibazo wadutelefona kuri iyo nimero ubona imbere yawe imana ibaho umugisha muhindurirwa amateka mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.